Byabaremera mwese mubwirwa muri ibyo uretse ureko hari Mwiriwe neza. Uracyariho muyo? Ndacyahumeka. Rwa rwagwa rero urundi rwarakugarutse. Wabayeho. Urwagwa. Shaka uzapfa kubera urwa rwa. Mwari mwarambuze. Oya butuje hanga ntabwo twaje gusoma. Ukeneye gusoma ajya mu kabari. Ariko urabyanze. Muyo kano kantu kari ingenzi. Gusa mwagiye mujya disipurine mwaje mu nama. Zaje kwiyishura n'ubundi kuvura ububizi. Mwaretse kwaka amagambo mukareka tugakora ibyatuzanye. Ariko abaturage bamuhurura mujye mureka tujye twumvikana. Hano twaje mu nama mujye mureka tujye tugira ikinyabupfura ndetse n'umuco. Mu nama umuntu atanga igitekerezo, ntabwo tuvugira rimwe nk'abantu batari abanyarwanda. Nari musomeje ariko. Unyobwa nimvuze akantu. Ako kantu uvuze nk'uko baguha amashyi. Akira. Akira sha akira. Ikintu cyari kimwimye amashyi cyose kiza gipfukame hano. Twayamuhaye. Ni nawe ntukabaye amashyi. Ntugakoreshe umuyobozi. Ntabwo watwara abayobozi uko wishakiye. Aho muteze ubwo munwa bwanyu tumvikane. Abaturage se uratuyobora turi inka? Ntabwo turi inka. Natwe twakwivugira, natwe twakwivugira. Ahubwo se ibintu waduhamagariye ni ibi? Twazize. Nawe uri hano. Ubundi ntabwo kunywa Muri amazi. iyo waduhamagariye. Wowe mubanze mwidunde nk'amadendo nimumara Turi amadenesi, turi amadenesi. Nk'ubu buyobozi iyo babunyihera Nawe harya bakere muhawe Ntagiye kukuvana ku buyobozi kandi n'ibyo uzayobora. Uceceke twumvikane. Umva ikibazo kiri aha hantu. Ikihe? Iki uko baguhuka byanga. Okay. Ikibazo cya mbere kiri hano. Abakobwa bishora mu busereyi queen. Icyo ni ikibazo cya kabiri. Muri muhororo haditsemo bwa bukobwa bw'ubusereyi queen. Icya kabiri. Ikibazo ntabwo ari ukugaruka. Kwandika no gusoma. Ubundi Uratekereza. kuki leta ifata abantu batize ikabaha akazi? Uyu se yatowe na leta. Nawe wishwe n'inzoga wirirwa mu kabari nako wishyizeho. Wowe wishyizeho nawe wagukunze. Njye ntabwo nakwishyura. Wagarukiye mu wakangaye Kumva. Ubundi se Muyobozi mudugudu rero. w'inzoga baho. Kumva. Umuyobozi unywa inzoga. Umuyobozi unywa inzoga. Nkawe watowe nande. Sha, ntabwo ibi bintu bibaho, ntabwo bibaho wishyizeho. Muceceke. Uri kumva? Ntabwo tubyemera. Ubundi nkawe muceceke mbabwire. Wese muceceke. Muceceke tumvikane. Ubundi hano mureke mbabwire. Ceceka twumvikane. Umva ikibazo kiri aha hantu. Namye mbabwira ngo hano dufite abantu batuzengereje. Yego harimo abakobwa bigize indaya. Icya kabiri. Ikibazo muyoboye ikibazo. Buretse. Ikibazo muyoboye. Buretse. Ntabwo nabyemera ikibazo. Icya kabiri. Abasore bishora mu biyobyabwenge. Turabashaka. Icya gatatu. Urubyiruko rw'inanga muri Muhororo ntirukijya ku mashuri. Aha. Abasore nibo bonyine banywa ibiyobyabwenge. N'abakobwa ntabwo ari ikibazo. Kandi nta nubwo ari bibi. Ese ibiyobyabwenge ntabwo wabonye byinshi Umunwa nta n'umukobwa udafite umunwa. Muri sawa bicaye. Kubona ikiziriko cyica umuntu hari ahantu wabonye inzoga yishe. Twumvikane abaturage. Yewe njyara ku kagari bakaza bambwira ngo ngaho kandi ibibwiro nta. Niyo mpamvu urubyiruko rw'inanga mutakigira umuco. Ese watowe nande? Simvuze ukuri. Kuba natowe nande njya gutorwa wari uwo. Ubundi muyobowe uyu muco ni iki? Umuco icya mbere kuba wubaha, kumvira. Akabazo. Yego. Turubaha abatatwubaha. Wamanitse guhera kare ntunyumve. Ubundi muyobowe ugira umuco. Kubera iki bagarukiye mu Ugira umuco. Akabazo. Yego. Mwese mbabara. Abo bantu ubundi wabadusomera bose. Uwa mbere harimo Azi gusoma. Basi akabazo basi bagira ibanga Ugomba kubavuga. Uwa mbere wese tumusubiremo. Kuri ni make. Uwo bita Baby. Hano nta mwana uhari. Ntabwo yize. Ntabwo yize. Wa mukobwa wa muhungu wa epfo kwa Gakwavu bamwishyura. Nawe urabizi ko yitwa Baby. Nawe wakirisi. Hano nta mwana uhari. Hari igitekerezo. Impamvu basindana na mudugudu. Ikibazo cy'ikibazo. Nimukunda bene wanyu. Umuhungu yazengereje karitsiye. Yigize imfizi y'akarere nta wundi utari uyu. Uwuhe? Bamwita Ahubwo wiyambitse, reba ukuntu wiyambitse nka sireyi. Yego niyambitse nka sireyi kubera ko yari Ahubwo ari indaya wirangamirwa. kimwe muri ibyo. Bakwiye agasomara. Wasomye nabi dore n'indaya yaza. Dore indaya yiza, dore indaya yiza. Ese hari uzi ko nje gufatanya nawe? Ariko namwe mbabwira. Byumvikane yuko twaremye inama n'indaya zikaza mu iyo nama. Akantu kugana uramutse umbwiye ngo tugende tujye nawe tujyane. Nta kibazo. Muyobo ahubwo mwajyanye. Muyobo mwagiye. Muyobo mugende. Burya ngo nanjye ubwanjye ashatse twagenda. Genda kwenda. Ariko uyu mukobwa si umwe wo kwa Damascene hariya hepfo. Genda bakubomoze. Utanga umukobwa na mama we n'ubundi yarananiranye. Icyo ntabwo ari cyo kibazo. Ceceka cyangwa hariya. Imbere y'abantu ase mudugudu wawe ufashe n'ubundi ko ushaka wenda akabazo. Wowe. Mudugu nawe mfite ikibazo. Icyo kibazo. Ejo bundi twarahuye ari nijoro. Yego. Ntabwo njye turi mudugudu. Yego. Ahubwo bagutoye ryari? Hashize imyaka 3 banoye wewe wigaga muri Imyaka 3. Ejo bundi twarahuye arambwira ngo nidutahane. Kubera iki? Mudugu usigaye ugenda ufata abashyitsi Mfite bawe. akabazo, mfite akabazo. Ufata abashyitsi Mfite akabazo. Kubera iki? Ibyo bintu. Ubwo se uri umuyobozi cyangwa? Wese nakunyuzeho Yishyize hariya muri Ibyo bintu arabizi. Ibyo bintu tubyihore. Ibyo tuba tubyirengagije icyo kibazo tuzakijyana epfiriya mu mingoti. Kwanza tubwire Ahubwo tubwire ikintu watuhamagariye. Ikintu bahamagariye. Ikintu babihamagariye. Nkeneye ko munyereka uwo muntu wigize imfizi y'akarere. Dore ni wowe, ni wowe. Ni wowe. Ni wowe mfizi y'akarere. Kujyane. Mu miyenzi hariya Mu gishanga hariya hepfo nanjye nakwiboneye. Ahubwo abanyerondo mwazanye. Avuyeho twabona amahoro. Abanyerondo mwazanye. Ese ninde wa mudugudu? Undi wariyamamaje cyangwa wishyuye? Uriya meya yaravuze. Kigagitanga izina ryacu. Ubundi buriya niwe wahubutse. Watambutse nk'agatunguru gacanye mu mavuta. Harya we bamwita gute? Harya ni Rwesa. Abayobozi bari abacu. Ubundi mudugudu waduhamagariye. Ariko se mwatuje tukumvikana. None tugiye kumvikana. Imbere yose nirambingingira ngo twumvikane mwanze kumva. Ubu se nzabayobora neza. Ikibazo mudugu ikibazo. Tubaze. Kamaguruke kamwubahemo bwa mbere. Mudugudu rero. Ibibazo biri aha n'ubundi ntabwo wabishobora. Nawe ubwawe ibyo bibazo urabiteza. Gute se? Uyu si mushiki wanjye. Ntari kuvuga ngo ejo bundi waramuhamagaye ngo mujyane iwawe. Njye ndarengana. Mu ruhe rwego? Ari kukubeshyera. Cyane. None waduhamagariye iki? Ikibazo. Njye ikintu babahamagariye hari ibibazo bimaze iminsi byumvikanwa nk'iyi muhororo. Uwa kabiri. Mudugu nawe mfite ikibazo. Ikihe kandi? Kubwira kuri kuvuga ngo abasare queen ngo abakobwa bose b'abasare queen ahubwo nkaho wakabavuganiye ukaba wabobokera nk'akantu nabo bakikora umushinga wabo nawe ugasohoka nawe n'ubundi basanga binjira. Umva rero ukuntu icyo ngicyo ahantu byatangiriye. Impamvu nabwiye ngo muri mudugudu harimo abasare queen mwese nkabatumiza muri iyi nama. Nari mfite igitekerezo ko nzabahamagariza ku karere. Hakaza amamashini. Uwa gatatu ni njyewe. Haguruka utubwire. Njye ntabwo mpaguruka wenda mudugudu, ariko kamvuga. Yego. Njyewe mfite ikibazo. Ikihe kibazo? Muravuga ngo abantu bishyura ironda batwiba buri munsi. Bakwibye iki? Yego, inzu yose barayibye. Buri munsi bariba. Njye nanitse n'amakariso barayajyana. Njye nyine ikibazo mfite nicyo cy'abajura, nanitse n'amakariso barayajyana. Aha womeze nka ubu ngubu nta kariso ukigira. Reka byumvikane ko amakariso yawe yose barayatwaye. Uwa gatanu reka nanahaguruke nkivuge mu nama bose babireba. Njye mudugu nari nifitiye ahantu najyaga gutegera. Yego. Uraza uransenyera ngo ningende ngo nzajye mbikorera mu rugo. Naricuruzaga nkabona amafaranga. Ni gute wambwira ngo jya iwanyu kandi coceka wowe? Gute wanzibisha se? Urumva ye? Ariko ikindi kibazo twebwe ndagira icyo mbivuga. Yego. Ni gute mutubwira ngo ibibi ngo byo kwicuruza, ngo ibibi by'ibiyobyabwenge, umwana yameneka uramumena. Kandi ikindi kibazo mfite njyewe ngomba kugira ngo ntangeho inyunganizi. Ibiyobyabwenge ko mutubwira ngo ibiyobyabwenge birica, umuntu aranywa inzoga ikamujyana swingi, yanywa itabi rikamujyana swingi. Ubwo mutubwira ko byica gute kandi tubona na mudugudu wacu ari umusinzi? Ahubwo ntabwo ubizi. Njyewe ejo bundi njye na mudugudu twarahuye. Ese undi uri mudugudu? Njyewe ndi kumva bakwitira mudugudu ahangaha. Usanzwe uri mudugudu? Nsubiza wihemeke iyo minwa yawe. Uri mudugudu wowe? Uje kurwana se? Reka nkubaze, kwa gatatu ntabwo twahuye nimugoroba? Guhura njye nawe nahuye nawe. Njye nawe twarahuye urangije urambwira ngo tujyane njye kuguha umukuru. Waramuhaye? Namuhaye. Ahubwo mba nkubwire utaza kundwanya aha ngaha. Wowe njye nawe. Oya mugabo utakubita umuturage tureba. Utamukubita ntakubahukira aha ngaha. Nawe ubwawe ntabwo. Mubwire muko mubwire. Usebye umuhenyeri umwandagaza. Umva nkubwire. Atasi. Umva nkubwire utaza kuzana umuntu aha. Mubakize. Abo tutika mubareke. Mubareke. Umva ye. Njyewe ndyamana nawe warangiza ntunanyishyure. Umuvune wundi twari dufitanye inzika. Mudugudu baramwishe.